ukeka nk'ubu nk'umuntu uri musaba visa amafaranga runaka se bapresiza akavuga ngo mbye kufite aya ngaya bigenda bite? Yego, amafaranga rero biterwa, sibyo? Nubwo bavuga byibuza, njyewe from experience nka miliyoni 50 ku buryo utajya munsi. Ubwo nyine ni ukuba certain aho ngaho uburisha uvuga uti bayinyimye, baba bafite ikindi, byaba ari nko kuvuga ngo wenda ntabwo turi kuzitanga muri iki gihe, ariko bitavuze ko dushobora kuyigura. Ntabwo icyo gishobora kuba ikibazo cy'amafaranga, sibyo? Ariko Ugikeka se tuvuge niba utanze bank statement iriho miliyoni 10 20. Nitwa Irene Ashimwe, niyo mazina yanjye, nkaba ntuye muri Canada. Innocent akaba ari inshuti yanjye. Ni izihe visa by'umwihariko zikunze gutangwa cyane wenda turebeye ku Banyarwanda? Nk'uko navugaga nyine ubwo, viza ikunda gutangwa cyane ni iyo gusura. Gusura. Gusura indi ikurikiyeho ikaba ari iyo kwiga. Yo kwiga. Hanyuma iza bwa nyuma ngira ngo niyo kuza uje gukora. Ku bintu by'ibanze bikenewe umuntu arimo yaka visit visa ni ibihe? Visit visa, impapuro z'ibanze ni passport, ni certificat de naissance, ni criminal record. Uba ukeneye bank statement byibuze y'amezi ane, like from 4 months to 6 months. Statement ubwo ni ukuvuga bank statement transactions, bank, mbese ibikorwa bikorwa muri konti yawe byibuze mu gihe cy'amezi ane, kugira ngo babone muri make ni nk'umutungo ufite cyangwa uko amafaranga yawe agenda, biba bimeze muri make, si byo? Ubwo bank statement iri hagati y'amezi ane n'atandatu, hiyongereyeho impapuro z'imitungo utunze, ibintu byose utunze muri make. Kuko Z'imitungo ni ukuvuga ni ukuvuga ngo niba ufite land title y'inzu, cyangwa ukaba ufite business runaka, na contract y'akazi uyifite, none ubwo iyo gusaba visa ufite contract y'akazi, uba ukeneye konje y'akazi, ubwo n'urwo rupapuro iyo leta yiyongeraho konje y'akazi. Ubwo of course sinweho n'umukoresha wawe ko aguhaye azaguha konje bye runaka. Utundi tuntu, fotokopi y'ibyangombwa bya, tuvuge nk'irangamuntu yawe niba ifite yo mu Rwanda nayo barayisaba. Hanyuma ikindi ni iki, ubwo izi impapuro nyinshi ziba zirimo ni impapuro z'imitungo, ibintu utunze byose, niba ari imodoka, niba ari inzu, bizanye n'amafoto yabyo. Ntabwo utanga ibi. Tuvuge niba ari imodoka unatanga agiye imodoka batanga karite jaune Ngira ikemeza ko ngo imodoka ari ahari. iyawe n'ubu ugashyiraho n'ifoto yayo Yes. Niba ari n'ikibanza inzu, cy'inzu ikibanza cyo ukerekana utanga bya bindi ibyangombwa bya ibyangombwa cy'inzu yego. na foto y'inzu yayo. Yego. Mbese assets zose ufite uzishyira muri folder imwe, ubwo ni ibyo bintu ukoresha ugiye gusubmitting for visit visa. Ibyo ni ku ruhande rw'umutumirwa, sibyo? Umuntu uri mu Rwanda ushaka kuza. Ibyo ni ku ruhande rwe. Ubwo niba hari ikindi nibagiwe. Tutaragera ku kutumira ukeka nk'ubungubu nk'umuntu uri musaba visa buriya hari nkeka ko ntabwo bajya bavuga ngo hari amafaranga runaka se bapresiza akavuga ngo mbye kufite aya ngaya bigenda bite? Yego, amafaranga rero biterwa, sibyo? Nubwo bavuga byibuza, njyewe from experience nka miliyoni 50 ku buryo utajya munsi. Ubwo nyine ni ukuba certain aho ngaho uburisha uvuga uti bayinyimye, baba bafite ikindi, byaba ari nko kuvuga ngo wenda ntabwo turi kuzitanga muri iki gihe, ariko bitavuze ko dushobora kuyigura. Ntabwo icyo gishobora kuba ikibazo cy'amafaranga, sibyo? Ariko Ugikeka se tuvuge niba utanze bank statement iriho miliyoni 10 20, barareba akavuga si uyu muntu aya mafaranga si yamubeshaho hariya. Nabo barareba bakabona assets ufite mu Rwanda, akazi ukora, bank statement y'amafaranga agenda yinjira asohoka, bakareba akavuga uyu muntu nagira hara ntazagaruka, ko Nazagaruka. nta kintu cyaba ki nta kintu cyaba kimusubijeyo, nta kintu na assets afite zihagije avuga ati okay, I'm going back to my stuff, sibyo? Yeah. Ariko iyo ufite amafaranga afatika bayabona atari ayo wazanye ngo ukubiteho, izo transactions zose zikorerwa muri bank ya zirakonta, kuko ntago bareba ngo Innocent yahise
afata miliyoni 500 z'uturano, ntago bazi aho zavuye, zaje zikubitaho, sibyo? Byibuze miliyoni 500 kuzamura. None se uzi yuko ahubwo ngize ubwoba ko abantu amarefi y'amaviza ashobora kuba agaragara cyane, buriya tuvuga ngo abantu ntabwo babyita, bishobora kuba biva ku kubona nta mitungo nta n'amafaranga. Yes, kuko abenshi babahakanira bababwira ngo iki, barababwira ngo your financial cyangwa your assets are not enough. Urumva, bakanakubwira ko babona ko nugera hano nta reason Uzagaruka, ntabwo yerekana ko abakumva, uzagaruka. baravuga ngo ntibadukomvense ko uzasubira mu gihugu. Ariko bitavuze ko hari n'igihe umuntu aba afite na miliyoni zirenze kuri iyo konti yarazitanze, bakamubwira ibyo ngibyo, ariko kubera ko barebye iyo bank statement n'ibyo afite byose bakareba, ntabwo bimachinga bitewe n'ukuntu bakoze document zawe, wenda simbizi. Kumacinga nka gute? Tuvuge niba nkorera, tuvuge nkorera umurenge sako, sibyo? Bampemba 1,400,000, simbizi ayo bahemba 1,400,000. 1,400,000 ni byo bampemba, iyo bampembye bwacya nkakoraho nkishyura wenda umukozi wo mu rugo, nkajya guhaha nkishyura inzu agahita ashiraho, sibyo? Nkazategereza ko bampemba aho hagati, aho ni ukuvuga nta yindi income mfite izayongera kuri wa mushahara wanjye, noneho najya kudepoza nkaba natira nka ino sahambwira ntiza miliyoni 50 njyewe nisabire visa, kandi batubwiye ko ari senkani, sibyo? Kabura yafashe ukayakubita kuri ya konti, nabo barareba bakabona ni imitwe havuze uyu muntu ayese yayakuye he, ko tubona ahembwa 400 buri kwezi ariya agasohoka nta yandi yinjiramo, aya ngaya yavuye means ko atara yawe isaha n'isaha ashobora kuvaho, ugasigara na ya 400 yawe uhembwa gusa. Icyo gihe iyo acishijemo amaso nawe aravuga akaguhakanira amafaranga, yareba ko ariho ariko arabizi neza ko aya mafaranga atari ayawe. Icyo cyo ni cyo ko nawe ushobora kureba umuntu wese yayatira akaza, ariko bagakompa, baravuga bareba ibintu byose umuntu afite. Aho gushatse kuyatira neza wajya uyatira ukongera ukayasohora ukongera ukayatira for a period of 4 months just to make sure, ku buryo nabo babona iyo turaje ko yinjira asohoka agaruka agaruka ari amafaranga amwe, ku buryo babona nyine ko hari traje zikorerwa muri konti yawe atari wa mushahara wawe uhembwa wonyine. Ubu se nk'umuntu umuntu akubwiye ko agiye. Though, ikintu nshaka kubwira abantu, I don't work for migration, I'm not an expert, this is my personal experience. Yes. Batagira uza kumpotenga nabi. Nk'umuntu agiye gusaba, tuvuge wenda hariho umuntu uje kugusura agiye gusaba visa, ni nk'iyihe nama wamugira ukamubwira uti nibuze kora ibi n'ibi, turizere ko twatse visa, mu by'ukuri dufite amahirwe menshi yuko bari buze kuyiduha. Okay, tuvuge niba umuntu ashaka gutegura, tuvuge ubusa turi mu kwa munani, tuvuge urashaka kuzasura nk'umuntu nko mu kwa mbere, njye nakubwira nti tangira wite kuri bank statement yawe, uyikoreremo business, uyinjirizemo amafaranga, uyasohore, mbese nyine werekane ko like ufite, sibyo? Ufite yeah, like hari ibyo ufite, kuko cyane cyane bank statement niyo bareba pe, ukuyeho n'ibyo imitungo, yego n'imitungo irongereza, ariko cyane cyane bareba iyo bank statement ibikorerwamo. Njye navuga ngo niba witegura ushaka gusura, natangira nk'ubu ngubu, nkatangira you build your bank statement, you build like those transactions baba bashaka zibanyura. Tuvuge niba mpembwe cyangwa se niba ushaka no gutirana aya mafaranga, niba ari kampani ukorera ukavuga uti wenda business mujye mu yacishano, ariko wenda ari abantu bawe, ntago muzika abantu bose ntago bizera ku buryo umuntu yajya gutiza amafaranga buri gihe, cyangwa se uri umuntu wifite, hari n'abantu baba bifite yafite, ariko wenda atazi uburyo iyo bank wenda akaba afite nka konti nyinshi, ushobora gukoresha konti imwe kugira ngo nyine witegure kuri iki kuzayikoresha.